Bwana asifiwe. Maze amezi atatu ngeze muri kino gihugu azaga nkungura umugore kwitabishira mu mahombi gutya gusanga gasenga nkavuga ngo Mana ujye uvuga ngo umugabo n'umugore babe hamwe jewe byagenze ndahagarara amasaha 8 nkavuga ngo noneho ugeze mwisi kuko Amerika nari nzi ngo ni hafi y'ijuru niho nahise menya ngo muri Afrika ni mu bukene ariko muri Amerika ni mwisi. Amen. Amen. Ni guhagarara kuri rayo byo nabyo mubimenye naje nishimiye Amerika ariko uwacu itarambira ngo jya kuri rayo ndayihagaze. Ndanezerewe uza kureba umuntu wa nanjye ndi n'umufite none nakakwiye. Bwana asifiwe. Ndashimira Imana yo nyiri icyubahiro yo yanyemereye ngo ngere hano. Amen. Ibiza gukunda bwe hano biratashoboka ko musuhuzanya uze kubwira uwo mwegeranye ngo bwigara gusuhuza. Bongereho mu izina rya Yesu. Amen. Ndashima Imana ko nageze muri aba. Amen. Uracha umwaririmbe ndavuga amina mukazigumana. Naho zengira ngo mwakwishimiye cyane. Muvuga ngo amen. Amen. Nibushaka kwirubura hano kuga ariko umuntu umujyi mwiza nuko nyine bona bigoye kwibuka apotre nawe nkanyoroheye. Bwana asifiwe. Maze amezi atatu ngeze muri kino gihugu kandi njyewe sinaje nk'abandi nyine nabisengeye ariko n'abandi barasengeye. Amen. Gize kujya mbona Imana yo kabyara ngejeje muri Amerika nasengeye azaga nkungura umugore kwitabishira mu mahombi gutya gusanga gasenga nkavuga ngo Mana ujye uvuga ngo umugabo n'umugore babe hamwe jewe byagenze ubwo n'ubuhamya natangiye kubwira. Amen. Gize kujya bona bampaye visa ndaje. Amen. Ngo mpagere maze iminsi urakoze Imana ikumugisha ngo mpagere maze iminsi 15 banshora muri kampani ubu ninjiye kampani so ndahagarara amasaha 8 nkavuga ngo noneho ugeze mwisi kuko Amerika nari nzi ngo ni hafi y'ijuru ndi guhagarara kuri line kumva nyine kahita nibuka za probleme za Adamu na Eva umuzayifu umwe wigeze kuvuga ngo ko bariye imbuto mwiyo baza kurya urusenda tuba tugeze. Bwana asifiwe. Niho nahise menya ngo muri Afrika ni mu bukene ariko muri Amerika ni mwisi. Amen. Amen. Ni guhagarara kuri rayo byo nabyo mubimenye naje nishimiye Amerika ariko uwacu itarambira ngo jya kuri rayo ndayihagaze. Amen. Abamama bahano mureke tubakunde cyane kubera ko basa nkaho nyine Bwana asifiwe sana. Natangiye kuvuga ubuhamya nashimiye abakozi b'Imana nashimye kubona umubyeyi wanjye Pastor Imana igumugisha nishimye cyane. Iyo biza gushoboka nyine nari kuvuga iby'abasinga kuko nageze ahantu hamwe barambwira ngo bakoze kanisa ry'abanyabyinshi sanga abasinga turi bake natwe twari gukora ibyacu ariko sanga nta hantu twogeza abantu nta hantu nageze abantu mwakoze ikanisa ry'abasinga niba uba mu ikanisa ukurikiye y'umuraro cyangwa ukurikiye ngo nuko yavuye mu Rwanda cyangwa ngo nuko yavuye
i Burundi, azakugeza mu ijuru rya Kamonyi, ntabwo azakugeza mu ijuru rya Yesu, kubera ko yaravuze ngo nta yindi nzira n'imwe ihari uretse kubanza ugaca bugufi ugakizwa, warangiza ukinjirana muri Yesu ukazabona kugerayo. Imana ya Isirayeli ishimwe ko nasanze umubyeyi wanjye ahangaha, sinari nzi ko twabonana, ariko Imana arizi ko kino gihe tuzabonana. Amen. Ndashimira abakozi b'Imana nabonye hano, abapasiteri batandukanye. Pasiteri twari turi kumwe na twahoze tuganira ukuntu muri Amerika abapasiteri begereye intama. Muri Afurika kubona pasiteri biragoye. Muzajye mushimira Imana yuko abapasiteri ba hano nabonye baca bugufi cyane. Imana ibamugisha. Amen. Ndashimira abadutumiye, timu iri kumwe n'umukozi w'Imana Aimable, Imana ibamugisha. Amen. Nabo bafatikanije n'ukuri, reka dukomere Imana amashyi ku bwabo. Iyo ntekereje nkareba abakozi b'Imana buzuye hano muri Amerika, nkareba barebye yuko nanjye naza hano nkaganiriza abanyabwenge bicaye hano, n'ababyeyi twubaha, n'abakozi b'Imana, n'umugisha udasanzwe. Rimwe na rimwe abantu turabivuga ariko abantu bakabiha uburemere buke, ariko ni ikintu gikomeye cyane no kumva Imana mu bakozi b'Imana ryemeye ko ushobora kubaganiriza umwanya muto wampaye, nabyo ndabishimira Imana. Amen. Nishimye cyane, nabonye abantu benshi ntari nzi ko bari hano. Nishimye kubona Fabia Muhodari ni murumuna wanjye, duherukana muherekeza. Ndabyibuka yuko yarambwiye ngo yabonye visa, umutima ukambwira ngo ese abandi barabara bigenza gute. Ageze hano nyine nawe yarahageze, Imana ishimwe ko ageze hano. None nashimye n'Imana yuko yimukiye hano, ngira ngo amaze iminsi mike. Muzabakunde cyane kuko bakunda Imana, muzabegere. Ntabwo turasuhuzanya ariko turaza gusuhuzanya, Imana ibamugisha. Navuga abandi se, navuga ba Kadete, navuga sinzi, nabonye abantu benshi. Nashimye no kubona Misigaro, uriya no musitari tujya tubona mu Rwanda tugashaka kwifotoreza. Bwana sifiwe sana. Nasanze hano nyine mwarabyoroheje, Imana ibamugisha. Amen. Ndashimira Petit Frere kubona uyu nawe n'umuvandimwe, ni perezida nyirango w'Abanyarwanda hano no mu isi yose. Imana imugisha ko mubonye yageze hano, umuvandimwe yamenye ko nifuza aravuga ngo sinari nzi ko ari kubona umwanya, ariko Imana imugisha. Nishimye kubona muzehe, nari nzi ndi muri Canada, none namusanze hano. Imana ishimwe cyane. Amen. Reka tuganire ijambo ritoya, kubera ko rimwe na rimwe hari igihe njya muri uko bivuga, kuko maze iminsi maze kuzenguruka amasiteti nk'atatu, iyi ni iya gatatu. Mva mu Rwanda narahize umuhigo yuko nazenguruka Amerika yose, ariko bishobora kutazanyorohera cyangwa imikoro, ariko nta kindi kizanjyana, nzaba njyanywe n'ubutumwa bwiza. Buriya impamvu tuvuga gutya bijya Yesu yigeze kugirira neza abantu barababembe ngo baze kugaruka kumwitura, haza umwe gusa aramubaza ngo kubera icyo abandi bataje. Amen. Iyo turiho dukorera Imana bivana n'impamvu yaduhagurukije cyangwa naho Imana yadukuye. Njya ntekereza yuko njye nabaye mu isi cyane, nigaragura mu byaha byinshi cyane, ariko Imana irahandindi. Niyo mpamvu iyo mpagurutse ubu sinkigira ubwoba. Umuntu ugeze kumbwira arambwira ngo wari kujya usirimba, ugasirimba nkaho abanza mbwira nyine ubuzima mbayeho, anyereka ko saha nkaho ukomeye. Ndamubwira ngo Imana ikubabarire, kubera ko njyewe iyo nasirimbye gutya, njyasirimba gutya umuryango wanjye ukarimbuka. Amen. Uze kunshyiramo igisirimba numvise cyacu. Bwana sifiwe sana. Amen. Tuzamure isi cyubahiro. Haleluya. Ubuzima buzajya bukwibagiza ahantu wavuye. Nabwiye abantu, ndababwira umuhungu umwe twaramushigikiye agiye gushaka, ndamubwira ngo shamuhubi, nuramuka wibagiwe imbaraga zakugize umugabo, uzamenye ko izo wubakiye hari amanegeko. Naza kubabwira amanegeko, kubera ko kugera muri Amerika ntabwo ariyo final, ntabwo twagezeyo. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Nubona umaze kugera hano, ahantu utagikenera kawunga, urongora rya byoroshye. Herutse kubwira umukecuru umwe asanga n'urayivinze afite imodoka
mwige kubaka credit y'ijuru. Iya hano yo murabishoboye. Mu minsi ishize nagiye gushaka imodoka, tugagira ikibazo nkagira kubwiriza nkajya mu buhamya bwinshi cyane, ariko ndi kugenda ahantu hose ngeze hakambera inyigisho, bigatuma ntekereza aho Imana yamvaye. Ndabwira abantu nababwira ngo birashoboka yuko wowe wavuye hafi, ariko twe twavuye hirya ya kure. Bijya byoroha cyane kugira ngo abantu bakuru babyumve, ariko mfite ikibazo cyane cy'abasore bariho bazamuka batariho bamenya aho Imana yatuvanye. Tuge ngo amen. Tunaweza kusema amen. Nuramuka uri urabona bimeze neza kubera ko Imana imaze guhagurutsa Mose arakora, amaze gukora asingiriza Yoshua, amaze gusingiriza Yoshua, Imana ibwira Yoshua iramubwira ngo Yoshua we, ati dore Kanani ngiriye, numara kuhagera mukarya mugahamba mu kubaka amazu mugatwara amamodoka, muzibuka Imana baba. Amen. Amen. Kiramo n'amagare byari hano kadeguro dusirimbe mama dutwabanye mu gatatu. Twigera gukora gahunda yo kugira ngo turebe ukuntu twashaka umusore umwama w'umuyumbe ngo turebe ko yumushaka. Wanasifiwe sana. Yari ngiye kujya. Ariko abayumbe Imana izanyubahisha. Mukomere kuri kino gicaniro kubera ko kino gicaniro Imana izahegura abantu. N'abatari mu gitaramo tuzabakongeza. Bwana sifiwe. Haleluya. Uje mutarame kubera ko dufite impamvu nyinshi zo gutarama. Bwana sifiwe sana. Je kubwira abantu ngo mubake credit, ariko mubake na credit yo mumuka. Mwegerane n'Imana cyane kurusha uko mwegerane n'ifaranga. Bwana sifiwe sana. Dusirimbe bari batambuka tubwire Imana mu Mana ngo twarahageze, ariko turashaka kugira ngo twubake credit yacu n'ijuru. Imana igiturebe tubone n'Imana. Yesu mwana w'Imana. Into
tuzamureze icyubahiro. Haleluya! Yambwira abantu n'ababwira kurira umunezero mu nzu y'Imana uzatuma abantu bakuririre, tukuririre turebe ko Imana ari wisi ya mesanza desarariye baranezema, uzatuma abakozi b'Imana bakuririre kubera ko ahangaha niho tuza kurigishije kugira ngo twakire imbaraga z'Imana. Amen. Reka some ijambo ry'Imana. Ndashima Imana, sinzi uyu wacu hariya nabonye mbwira ngo ze kureba ngo mabukuba hano ngo yitwa Mama Rose, niba yahageze yabona tutazakorogana n'uwacu uzamura ukuboko nze kukuramutsa, niba ataje naho muze kumundamukiriza. Imana imumugishe. Haleluya. Bwana sifiwe. Nabonye nyihanangiriza cyane ariko nishimiye ko mubonye. Dusome igitabo cya Matayo, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, ibice 7. Musomyi mwiza aze gufata microphone kugira ngo tujyane. Ndashima Imana kubwa Pastor Etienne, Imana imumugisha Pastor. N'umwira wanjye twari twahuriye muri Afurika ariko sinari nzi ko tuzahurira mu ikanisa. Imana imumugisha. Somera Matayo ibice 7 n'umurongo wa 24. Ni ahantu hato nshaka dusome hanyuma dusubize umwanya. Bwana sifiwe. Soma twumve mu izina rya Yesu. Dusome Matayo 7:24. Aravuga ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye, tangira umutwe w'amagambo twumva uko havuga. aravuga ngo uzo ku rutare niyo ku musenyi. Nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye, Ngo nuko umuntu wese yumva aya magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare. Amen. Yemwe abanyabwenge bari hano ngo mwumva aya magambo uko arabareba, ariko nyine utari umunyabwenge nyine ubwo sayi. Ariko ndashaka ngo wumve rino jambo kuko iki kintu mucyumve cyane. Bijya bigora, nabwiye abantu karabo nabwirije, ndababwira ngo biragoye kugira ngo uhaguruke ugiye kubwira abantu ijambo ry'Imana, usanga baravukiye mu makanisa barabibayemo, ari n'iki gipande ugiye gusoma baba basanzwe bakiza. Bwana sifiwe sana. Amen. Noneho ugahaguruka ugiye kuvuga rya jambo mwumvise ritagize icyo rikora mu mitima yabo. Ariko nagira ngo mubwire ngo iminsi yose burya iba myinshi ariko igahinga n'umunsi umwe gusa. Well